Byari mu masaha mu gitondo ubwo mu muryango wa Mukundirwa Felix biteguraga kujya mu bukwe bwa mwishywa wabo witwa Alice warugiye guhagurukira muri urugo rugo agiye gushyingiranwa na Theogene igihe yaravu yagiye mu zitunganya ubwiza bita Salon de Coiffure inkongi y'umuriro ihera kwifata iyo nzu yari arimo we n'abavandimwe be hahiramo bimwe mu byo yari yaraguriwe nk'ibirongoranwa bamwe bita amajyambere gusa ariko ibi ntibyabujije ubukwe gutaha ninjiye mu nzu mvuye koga nsanga hejuru hari gushya gasinga karashya kagwa kagwa kuri matera bita bigurumana nicyo kintu nabonye ibintu byahiremo ibikoresho ibikapu by'uwo mukobwa ari gutwara amakado twari kumuha ibintu byose byahiriyemo rwose ni byinshi byahiriyemo nk'umugeni wari ugiye guhaguruka we yari yanagiye yagiye muri salo ariko ahita ajya no kwitegura nari mvuye no kuri sale maze kuraka ibintu byose bimeze neza ubwo nsohotse maze kwicara bagiye kunkorera imisatsi ahita hamamagara mu rwara hehe ko guhaguruka nza nirukanga nyine nza kureba ibibaye ariko ntabwo biri bwite ikirori yuko ari abantu ubundi dusubire mu kirori nta kibazo nari maze kwitegura ngiye mu bukwe hanyuma hari utunenge gufata ahabereye ubukwe nsanga nyirurugo ari kurwana no kuzimya ntabwo namenye se niba ari sirikwabiteye cyangwa niba ari ikindi cyabiteye ariko naje nsanga batangiye kuzimya sinzi niba babimubwiye ubundi bene bino bajya babihisha umuntu uri mu kantu nk'ako ngako barabimuhisha akaza kubimenya nyuma kuko yagwa no muri koma bamwe mu baturanyi ndetse n'abandi bahuriye baje kuzimya dore ko polisi itahagereye ku gihe batubwiye ko ibi bishobora kuba ari amarozi cyangwa amadayimoni kabone n'ubwo bose batabihurizaho kuko bamwe bavuga ko ari insinga z'umuriro zakoranyeho zigateza inkongi y'umuriro n'abarozi ahubwo avuga ngo n'abarozi ariko n'abanyamashyari baba barimo bo ni benshi pe noneho aba bashiho ni kure kubi hanashye hashya n'inzu y'umugeni ahantu umugeni yari guhakurikira izindi nzu byegeranye iyo irimo hagati nishe ni n'amayobera nyine ni amayobera rwose nta n'ubwana wanasanga nyine ari bya bindi by'abanyarwanda baje bitewe n'agahinda kuba ibibazo bigenze gutya twari kwiteza ibyishimo hakaboneka umubabaro uyu ni umubabaro mbese urambwira gute inzu duturanye ntizihiye n'izahani zihiye hagashya izacu ahubwo narindi mu nzu nari nanahiriyemo habaye abantu bafite umutima wa kimuntu ngeno uko mbyumva aba bantu bakwiye ubufasha ku buryo bwose bushoboka yaba leta yaba ku baturage rusange n'inshuti z'umuryango dukwiye kubaha inkunga abantu bakongera kwibuka kuko nta kintu gisigaye muri ino nzu abanyamashyari ntabwo bajya babura mu bintu nk'ibi ngibi babye nyine bice ibyo birori dusaba nuko bajya besitara ku buryo busobanutse ku buryo bitagomba kuba byateza impanuka ku buryo leta yadufasha ko hari ibikoresho byahiye byinshi inzu yasenyutse ndetse n'ibyo ari kumwe byasenyutse hakeneye ubufasha bwa leta kugira ngo umuntu yongere atangire ubundi buzima dore birinze byaka bigeraho bica nta n'inze bigera hejuru umuriro nta n'inzego zirahagera baje bose birangiye bajye baza bitararangira si byangiritse imana yarinze nta wakomeretse ariko hari n'uko abantu bari kubivuga kubera ko ari siriko y'umuriro yabiteye ntabwo wavuga ngo hari ikindi kibyihishe inyuma ngende kumva ko ari impamvu y'umuriro byagumiraga cyane birenze n'abantu bose mu kirere byagurwaga cyane ntitwabashije kubona polisi ngo itubwire agaciro k'ibyahiriyemo ndetse n'ukuri kw'icyateye inkongi y'umuriro uyu mukobwa Alice wari ufitanye ubukwe na Theogene asanzwe ari umwarimu kazi ku rwunge rw'amashuri rwa Nora ahazwi nka GS Nora yagenze ishungera nk'abandi ariko yahereye hariya ni urabona ko ari inzu imwe ndimo hariya inyuma mu gikari ni kwa Felix niho hari gushya nyine buriya ntibahane nyine bategereje imodoka kiza kuzimya uriya muriro wose uri kubona bahamagaye ikizimyamwoto murakeka ko yabasanye mu masanga y'ino nkongi y'umuriro ngiye mbaje mu kanya sinzi ngo byatangiye sangahe nawe ariko bibaza umwanya urabona ko ibintu babisohoye hanze byari bimaze umwanya nanjye n'umwana unkuye mu buriri ndyamye aravuga ati kwaka kari gushya Fred ariko ni nyiri amazu ahahiye ni kwa Felix wakodesha ni inkongi y'umuriro se wamyaturutse he inkongi nyine tu kubera ko iki gihe nyine hariho ubushyuhe bwinshi cyane muriro ntiwamenya ngo uturuka hehe nta n'uwanamenya ngo urawirinda gute kuko si ikintu uhamagara cyangwa wenda cy'uburangare muri uzi uko ubonye amakuru n'ibitaro icyo kuguha amakuru ndaguha amakuru
igicero ni 25 ahubwo ngo ngo bitanu bifite ndagwa ngo ni sanga aho ni nka saa 3 nakindi nze kabisa pa mwakunye nubaho kugihe ibi bibaho hose nakundi yihangane cyane ahubwo nigeze mubona mubonye none ahubwo icyo nabasaba nuko bazajya bakorera kugihe kabisa ngiye naje ngo butabazi bwagendaga mu muhanda n'abantu bagerageje gutanga imbaraga zanyu hari abantu babashobakomerekeyemo cyangwa ari ibintu byahiriyemo ibintu kuba byahiye byo ni inzu yose yafashwe ahiye ariko nta muntu bose aracyahomeka umwuka w'abazima baravuga ko hagiye guhagurukira icyo nzi ni icyo ngicyo kuba nabonye hahiye gusa kabisa ngiye nari umugenzi wigenderaga nyine mba umusada Kasanza avuga ibijyanye n'iyo. Kandi ubona ahiye nyine. Ahiye. Ahiye nyine. Nose nyenda kubwaye makuru wanyu ko mageze na nabizi. Sinuyi na. Hari abumvisha bavuga ko ari byahiriyemo cyangwa bahiriyemo. Hari abahiriyemo cyangwa ibyahiriyemo. Numvisha bavuga ngo basohokeye abageni ntabwo ngiye mbizi ni numvisha bavuga ngo ni abageni basohokeye. Aya se abaje abaturanye ko nabizi hareberaga ubu hayaje kubera ubukwe cyangwa ari habereye ubu ngo wasohokeye umugeni umugeni yari yagiye hakiye gushya cyangwa yari akimo yari yagiye yagiye muri soko ubwo zuraza ibinyoma oya nyine nyirinzu we nyirinzu ngo avuye koga asanga muri bogisi muri saro birimo birashya none muri kwa gushaka kuko yazimye rwa rusinga rubaruracitse ruturuka mu cyumba ruba rugwejuru kuri matera matera rero nayo igitefata tuza rero tugerageza gutabara birimo kwaka mu cyumba wahunga wabyahiye ni kuri inde amazina amazina ntago nyazi kuko ni umupanga ye nanjye sinabimenye ubundi ibipangu bikodeshwa nandi n'ibyandi nyirwi ngo yitwa Rurenzi yatangiye mu masanga y'inkongi y'umuriro sinukanya nko mu masaha atatu n'igice gutyo mu masaha atatu n'igice kuko dore ubuturi niba ubizi neza ahantu duherereye ni mu kagari kagari barimo baratubwira amazina y'utugari atandukanye mu kagari ka Musezero umurenge wa Gisozi umudugudu wa Nyakare umudugudu wa Nyakare isibo y'ubumwe isibo y'ubumwe tugushimiye murakoze cyane Alan Nkotanyi Gashiramanga.